nitwebwe ni mwebwe nitwebwe ese ni mwebwe nitwebwe ngaho mu mashuri mato amashuri mato ubwo nayaye mashuri ashobora kuba ari ikiburamwaka mwese muze mbakunde namwe kandi nde jewe ahantu nize rero nize mu mashuri mato ariko namenyemo byinshi. Bakunzi ba Sun TV rero nkuko mubibona kandi nkuko mubimenyereye uyu mwaka dufite akazi keshi kandi gakomeye. Bakunzi banje kamanze mushishikarize gukora subscribe utarayikora. Ubu ngubu aka kanya turi kumwe umugabo tubona wishimye koko. Umugabo wanezerewe agiye kutuganiriza, agiye kutubwira imbese yashimishwe n'iki. Twagira ngo tubwire ni iki kintu cyagushimishije. Ubu ngubu biracyari mu gitondo, kuki unezerewe cyane? Impamvu ariko urabona ntishimye. Urishimye koko no kuri ko rwose kandi nawe urabona ko nishimye. Nshatse no gufata kuri mikoro yawe ariko nsanze atari ngombwa. Ntabwo ari ngombwa kubera iki? Kubera ko sakazi kawe urimo mu kanya nsanze urimo uvuga ngo wari kwa ngo poroki sinzi ukuntu wabivugaga ngo ni poroki. Ubundi uko tubayeho twese muratubona turi Abanyarwanda. Ikintu cya mbere kidushimisha nuko dutuye mu Rwanda. Turi impunzi se? Oya ntabwo muri impunzi. Turi Abanyarwanda. Icyo cyonyine ntabwo cyagushimisha. Oya wari urimo uvuga ngo porogaramu ngo sinzi ukuntu wabivugaga ngo poroki. Porogaramu kugendera kuri gahunda porogarafe. Porogarafe icyo nicyo washakaga. Nicyo ngicyo kuganirira. Jewe ahantu nize rero nize mu mashuri mato ariko namenyemo byinshi. Mu mashuri mato amashuri mato ubwo nayaye mashuri ashobora kuba ari ikiburamwaka. Ariko naje no gukurangira mu mashuri makuru primaire P4 uko tubibona wanezerewe cyane muri iki gitondo. Nihe hantu uvuye hagushimishije? Washimishijwe n'iki? Ikintu cyanshimishije cyangwa cyanshimishijwe? Cyagushimishije. Cyanshimishije. Ikintu cyanshimishije kuba ndi kumwe n'abavandimwe nawe ndetse n'abandi. Icyo ni kimwe. Iyo ubona abana bansuhuza se ubona atari byiza? Oya nabibonye ni byiza cyane. Iyo ubona abakecuru bansuhuza ubona ari bibi? Oya ntabwo ari bibi. None ikindi cyiza cyaruta icyo ni iki? Nta cyiza kiruta ibyo. Nkunda urukundo muri make. Ukunda urukundo? Nkakunda n'abankunda. N'abanyaga ariko ndabakunda. N'abakwanga urabakunda. Iyi ngiyi ni Sun TV Rwanda online. Nagira ngo ubwire abantu bakurikiye Sun TV Rwanda bakore subscribe. Yes. Mfite agapera. Ndabakunda murankunda. Ndabakunda murankunda. Mwese muze mbakunde namwe kandi nde. Oya ibiretse kugenda aka kantu mu byukuri ugatekereje hute? It is my mind. Ariko ushobore kuba uzi n'indimi ngako uri muranyuzamo ukavuga indimi. Mu byukuri watubwiye ngo wize amashuri matoya. Amashuri matoya izo ndimi ntago bazigisha. Bahuzwa n'iki? Niho wazigiye se? Ariko no kumenya bitera kubaza. Kumenya bitera kubaza. Kubaza se bitera iki? Ntabwo mbizi. Kubaza bitera iki ahubwo? Kubaza bitera kumenya rero. Wowe ufite amashuri angahe? Jewe Yezu se afite angahe? Yezu ntabwo mbizi. Ayobora isi n'ijuru. Yezu ayobora isi n'ijuru afite amashuri angahe? Ubwo turaba diplomate. Twese turaba diplomate. Twararenze man. Uko bimeze twararenze. Ariko banza mbwira ubundi muri rusange mu buzima busanzwe bakwitana. Banyita Niyonsenga Prudence Nzuri cyangwa Nzuru n'ibindi byose ushaka. Niyonsenga Prudence Nzuri
cyangwa se nzuru cyangwa se zuru n'ibindi byose ushaka. Nanyuze hariya barimo bavuga ngo wamamaye ngo icyamamare. Wamamaye. Icyamamare koko. Ngo waramamaye. Ubundi kugira ngo bavuge abantu bose bagende bavuga ngo waramamaye byo biri kuva kuki? Kuvuga ko namamaye? Yego. Ku rukundo niho abantu benshi umuntu udakunda ntago yakwamamaye. Nazamutore ko ngo umuntu wamamaye ngo noneho ngo yishimye. Ndishimye. Impamvu nishimye icya mbere ndagushuhuje nubwo corona yateye akunda gushuhuje. Shuhuje n'abavandimwe, shuhuje n'abandi bose bankunda, shuhuje n'abahanyanga. Twese tujye muri icyo cyiciro. Kandi ikindi ni ariko hari akantu utambwiye. Nakubwiye ngo bwira abantu bakurikiye Sun TV Rwanda bakore subscribe. Bibabwire. Abayikurikiye bibabwire barebe. Ubu ngubu bakurikiye Sun TV Rwanda online. Aka kanyu bari kutubona. Babwire bakore subscribe. Turabakunda. Oya. Babwire ngo kora subscribe. Noneho twongeye kugenza uti. Prudence. Oya. Babwire mukore subscribe kuri Sun TV Rwanda online. Bavandimwe mukore cyane. Ikindi murwanye ubunebwe kuko nizo mbaraga zo kubaho. Babwire bakore subscribe. Bakore cyane ariko banakore subscribe kuri Sun TV Rwanda kugira ngo ikiganiro cyose turajya dushyiraho kije kibagiraho igihe. Babwire ngo mukore subscribe. Mukore cyane murwanye ubunebwe kandi mukore subscribe. Okay. Subscribe. Abantu bakurikiye Sun TV Rwanda hari akantu naje urimo uvuga ngo ese ni mwebwe. Ni twebwe. Ese ni mwebwe. Ni twebwe. Ngaho baririmbira kuri iyo ndirimbo ese ni mwebwe. Ntago yaririmo. Ese ni mwebwe. Ni mwebwe. Ni twebwe. Ni mwebwe. Ni twebwe. Ese ni mwebwe. Ni twebwe. Ni mwebwe. Ni mwebwe. Ni batari banga ufite imyaka ingana. Kubera ko maze gufatira muntu ndengeje mu kugiye wafatira muntu urengejeho ni irangamuntu bayifatira imyaka ingana. Kera nayo mbizi ko bayita 18 ariko kuri uyu munsi bayitangira na 16 na 15 urumva mfite 19. Ufite imyaka 19. Ku myaka 10 yawe 19 rwose uracyari urubyiruko uracyari umusore nkuko bigaragara. Nuko ndomusaza man. Ku myaka yawe 19 biragaragara ko ukiri umusore ukuntu wambaye agakweto agapantaro agashati mu byukuri uracyari umusore. Ndomusaza. Oya uri umusaza kubera iki? Uzi impamvu ndomusaza? Muri my mind zanjye. My mind zanjye. Nifata nk'abantu babana bakiri bato ariko ndomusaza. Uri umusaza. Ngogira ikintu ubwira abakurikiye Sun TV Rwanda online. Abankunda ndabakunda. Abankunda nabo ndabakunda. N'abanyanga ndabakunda. Gukunda bose. Ikindi ndi single. Uriya. I'm single. Kuba single ni ukuvuga iki? Nge ntabwo mbyumva ubundi kuba single ni ukuvuga iki? Kuba single nuko mbona gutya nyine ntago turi double. Ntago muri double. Mwakabaye muri double. Right. Mwese nkaba mbasanze hano. Ubu ngubu nanjye kuba ndi hano ubwo ushatse ko ndi single ko nanjye ntago ndi double. Nawe uri single? Ntago mbizi ntago nasobanukiwe single cyangwa ngewe ko mfite mikoro ubwo ntago ndi single. Uri single? Akase. Ubu nta boyfriend ufite? Boyfriend. Boyfriend mfite aba boyfriend benshi cyane. Abagari? N'aba girlfriend birumvikana. I am single.
I'm not girlfriend. ubwo kuba uri single nta nshuti y'umukobwa ufite. Alright. Ariko iz'abahungu urazifite. And so on to you. Gerageza usobanure ururi muri kuvuga usobanura abakurikiye Sun TV Rwanda basobanuye mu Kinyarwanda. Ubwo nawe uri inshuti yanjye n'abandi bose mu nshuti zanjye. Ibyo bintu kuba turi inshuti bigahita bikugira single. Aho ngaho naba nkosheje. Single it is mine. It is mine. To person. It is mine to person to me. Do you understand? Ngaho sobanura abakurikiye Sun TV Rwanda ururi muvuze ni uruhe. Numvisemo ngo single n'ibindi basobanurire ubundi ni iki mu Kinyarwanda. Kuba jewe mvuga ngo ndiye. Nije ku giti cyanjye. Bwite. Kuba wowe uvuga ngo ni wowe ku giti cyawe bwite. Nyine twa turi ku ngingo single. Single noneho nge ntabwo nasobanukiye single cyari. Ubundi single ni iki? Single? Person. It is person. Person one. Person one. Ubwo ngubwo mbeze ndumwe urumwe. Mu Kinyarwanda. Mu Kinyarwanda urumwe. Person one. But I have one son. I have one son. Neze ushatse kwa ko nta nshuti y'umukobwa ufite. Basi nta n'urateye ndabwo bigira inzira. Please. Nyumva. Mfite umwana. Urumva yaravutse ku giti se? Ngewe byancanze byanshobeye ukuntu uri umusore mwiza ukambwira ngo uri single ngo nta nshuti y'umukobwa mfite. Naramwigeze. None ubu ngubu umbwiye kuri single gute? Urumva ko mfite umwana. Ufite umwana ariko nta mama ufite nibyo bikugira single. Kumbona gutya. Uri urambona. Uri kumbona ariko. Ndi kukubona. Ubwo mvuze se ko ndi dab. Oya. Umwana wafite imyaka ingahe? 10 years. Imyaka ingahe ubwo 10 years? Yubwira abakurikiye Sun TV Rwanda online. 10 years ubwo ni imyaka? Afite imyaka 10. Imyaka 10. No mama wese we abaye. Fast. Byahise. We ndeze ni byahise. Nshuti muteze mukurikiye Sun TV Rwanda nkuko nabibabwiye kandi nabibasezeranyije uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi gakomeye tugomba kugakora. Reka dukomeze tubagerere ku bantu benshi turagenda tugera ku nkuru nyinshi zigiye zitandukanye. Banywanyi banjye kora subscribe ndakwinginze please. Agapfukamunwa.